Kurikirana Imurenge TV. Mbere yuko ntangira hari umuntu wari usabye nuko agiye yaravuze ngo ntago bikenewe ko mukoma amashi ubwo bimaze kongera kubikora. Murakoze mbanje kwihanganisha abanyamurenge muri rusange yaba abapfushije waba barapfushije umuntu umwe babiri batatu cyangwa kuzamuka cyangwa se nta n'umwe wapfushije ndakwihanganishije ngo mukomere. Nta kintu kizakibaho muri iyi si kidafite impamvu. Byose Imana niyo ibifitiye ubusubizo. Kandi ikintu cyose ijambo ry'Imana rizatubwira ikintu cyose cyagize itangiriro kiba gifite n'iherezo. N'ibi ngibi kubera ko byagize itangiriro bifite n'iherezo. Rero mukomere. Ku batanzi nitwa Umwami Kazaline Bagabo, ndi umunyamurenge kazi, navukiye muri Byura. Ku babyeyi, data yitwaga Nehemia Bagabo, mama yitwaga Nyamajana Beatrice. Ntago mpagaze hano nk'umucikacumu, mpagaze hano nk'ubuhamya bw'uko ababyeyi banjye nanjye babayeho. Mu ntambara yabaye muri 1998 nari nkiri mutoya, nari mfite umwaka umwe n'amezi. Iriya ntambara yahitanye abantu bane muri famiye yanjye tutagiye hanze ya famiye mu muryango hagati. Twapfushije inkingi z'umuryango. Data yapfanye na mama, apfana na mukuru we, apfana na sokuru. Birababaje kubona mu kwezi kwa munani umunyamurenge wuzuye muzima apanga ubukwe akomeza ubuzima bwiwe nk'aho nta kintu cyabaye. Ukwezi kwa munani kuri famiye yanjye ni ukwezi kwihariye, ni ukwezi gufite amateka yako. Mu kwezi kose kuva ku itariki itangira kugeza ku itariki ya nyuma nimo abo bapfuye mu muryango wanjye bapfuye mu kwezi kwa munani. Birababaje iyo ndi kubona abandi bari ku they are living their lives. Birababaje kandi biteye agahinda. Ntago ndi butinde kubera ko abantu basa nk'aho barambiwe, ndagerageza kwihuta. Intambara yatangiye mu rugo, baratwimuye baratujyanye mu Rwanda abana, itangira mu rugo bafite gahunda yo kwimuka. Bamwe basigara yenda ku bantu bakuze bari hano bashobora kuba bazi sokuru murondorwa. Imana yari yatugiye neza, twasaga nk'aho dutunze. Basigaye bari kugurisha ibintu, twebwe abana n'abagore baratujyanye ahandi. Aho basigaye bari kugurisha ibintu, intambara irahabasanga. Ku itariki 5 z'ukwezi kwa munani
Nibwo bishe umuntu wa mbere muri famiye ari we papa mukuwa yitwaga Mbyayingabo Gadi. Yitwaga Mbyayingabo Gadi. Muri Byura bafataga abantu, iyo bafataga abantu bajyaga kubafungira ahantu mu magereza, noneho buri joro bakagenda bafata abantu bakajya kubica. Iryo joro rya mbere batangiye kwica abantu niho bishemo n'uwo mukuru wa papa. Ntibabicaga uru rupfu rusanzwe, mbere yuko bakwica bamekingaga shuwa ko wewe wenyine wifuje gupfa. Ku itariki zitanu z'ukwa munani adukurwamo. Ku itariki icumi z'ukwa munani aho bari bafungiye bajya gutora abo bica, batoramo papa, batoramo na mama. Babatwaraga muri ibi bikamyo biba bifunguye inyuma. Bageze mu nzira, umugore wari urimo umusirikare arababwira ngo ese ni gute bari kujyana umugore ngo bajye kumwicira hamwe n'abagabo, ngo kandi hari ahandi bari bwicira abagore. Mama yari ari muri icyo gikamyo. Barambwira ngo nasohoke ku neza bamukure muri icyo gikamyo bajye kumwicira ahandi, kubera ko ni urukundo yenda navuga rw'abavukana cyangwa se rwa famiye aranga, yanga gusohoka. Igikamyo kiri kugenda baramusunika, bamuterera nk'iriya. Havamo abasirikare bajya kumwicira hirya, mama nawe adukurwamo kuri uwo munsi. Uwo munsi data we ntiyapfa, ariko ku matariki 22 nawe bamwica urw'agashinyaguro mu kwezi kwa munani. Ku matariki ya nyuma y'ukwezi kwa munani, sokuru sokuru nawe umunsi uragera, mw'abantu mwe nta kintu kibabaje. Nta kintu kibabaje nko ku urupfu twese rutugeraho, ariko nta kintu kibabaje nko kwicara ugatekereza urupfu umuntu wawe yapfuye, ukarenzaho n'uko intumbi ye utazi nimba barayihaye icyubahiro gikwiriye, bataye ku gasozi gusa bakaribwa n'inyamaswa. Nta kintu kibabaje nk'ibyo. Sokuru bamwicishije hama inyundo, baramuzirika amaboko bamuta mu mwobo. Uko ni ukwezi kwa munani gusa. Rero iyo tuvuga ngo muze twibuke kandi twiyubake, ntago ari ukuza kwicara inyuma ngo mwicare museke musakuze. Ntago ari cyo bisobanuye. Bisobanuye ngo muze twibuke kandi twiyubake. Ngana ku musozo, kubera ko ndashaka kurambira abantu, nshimiye Imana ko mpagaze hano kuri uyu munsi wa none. Mpagaze mu cyimbo cy'ababyeyi banjye.
kandi mpagaze mu cyimbo cy'abana b'impfubyi, mpagaze mu cyimbo cy'abapfakazi, ubwo ntari umupfakazi kubera ko mu rugo nabo barasigaye. Byadufashe igihe kirekire kugira ngo tugere kuri point y'uko tubiganira mu nzu. Ndibuka nkiri umwana mu rugo ntago twari twemewe kureba aya mafilime ya actions, aya mafilime baza barasana cyangwa barwana, ntago twari twemerewe mu rugo. Ntago twagiraga ifoto ya sokuru gusa yari imanitse mu nzu, ariko yandi ntago twari twemerewe kuyareba. Yarafungiye ahantu mu kabati kageragamo umubyeyi gusa mukuru, twebwe ntitwari twemerewe. Aya makuru yose ndi kubabwira nyamenye mu myaka itanu maze hano muri Amerika. Nakuze baza baca hejuru bambwira ngo ababyeyi babo barapfuye, ababyeyi babo barapfuye bapfiriye muri Congo. Ntago tuziga, buri muntu wese uri guhagarara hano ari kurangiriza kutubwira ukuntu tugomba kumenya icyo tugomba gukora. Ntago tuzamenya icyo gukora tutariga. Nimuzajya mujya kutubwira amateka ntimukaza muca hejuru, birababaje, biza bibabaza. Muzajya mutubwira ikintu mu izina ryacu uko cyabaye, niba barabatemye, niba baragize gute, mukivuge mu izina, kugira ngo natwe nimba umuntu nugira ishaka, ugira ishaka ry'ikintu uzi neza kandi uhagazeho. Ndangiza ndagira ngo nihanganishe abagore b'abapfakazi, nihanganishe impfubyi ziri hanze. Mwihangane, mwihangane ko mwebwe mutahawe amahirwe nk'ay'abandi. Mwihangane ko abana banyu batazabona ba nyirakuru na ba sekuru. Mwihangane ko choice mwahawe is to be strong on. Murakoze. Imurenge TV.